Mwami Yesu mukunzi wanjye, nongeye kugushima kubw'ineza yawe, nongeye kuguhimbaza ku bwa gift y'undi munsi umpaye. Igitondo nk'iki ngiki ndi imbere yawe ndakwiyeretse, wabanye nanjye mu ijoro umpa kurota no guhishurirwa, izina rye nirishimwe. Ntiwemeye ko abanzi banjye banyishima hejuru, ahubwo wandindiye mu isi igoye, undindira mu gicuku aho ntabashaga kumenya ibiri kumbaho, urandinda unyitaho. None Kristo rero ndagushimye kubw'indi gift y'umunsi umpaye. Reka ubuntu bwawe bwo bukorera muri njye, reka icyubahiro cyawe kiganze, reka utsinde ibihagurukiye kundwanya. Ifunguro ryiza wangeneye uyu munsi urimane n'abera bawe, reka uburane n'ibimburanya, urwane n'ibindwanya, reka wende ingabo ntoya nini zibashe kundengera data, kuko njye ni umunyabyaha, ndi mu isi y'intambara, mu isi y'imiruho, ariko reka irari ryanjye ryo guhazwa nawe. Reka ubuntu bwawe buze bukorere muri njye, utsinde ibyahagurukira kundwanya no kundesha. Ifunguro ryawe ryiza urimane n'abera bawe, kandi ibyo wateguye byiza aba ari byo duhana. Reka Mwami Imana abakene, abashonje, abababaye n'imbaraga zo kugira icyo mbamarira, nabo ntabashije kugira icyo mbamarira, ubaremere Mwami Imana gift y'umunsi. Wongere kubaremera undi munsi mushya, ubaremere ibyo kurya bibatunga muri uyu mubiri, ubaremere n'ibyo kurya bibatunga mu bugingo, kugira ngo tuzahurire mu gihugu cyo mu ijuru. Ngaho ngotesha ingabo zawe, ndinde muri uyu munsi bisitaza byaca intege. Ibyo mbisabye nambaza izina rya Yesu Kristo rikomeye rihambaye, n'izina rya Data wa twese, n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera Kristo. Amen. Ushaka ko tuzajya tubana mu isengesho rya buri gitondo n'irindi rya nimugoroba tugiye kujya dukurikira, ushaka kwiga gusenga, kwiga ijambo ry'Imana, ushaka kudukurikira mu buryo bwose, kanda subscribe, share, like, ni ingenzi kugira tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Uyu mwumva ni Eric Niyonkunda cyangwa Pastor Nzabayankuye. Ni karibu.